nshuti yanjye rungano, kuko ngo akanyoni katagurutse ntikamenya iyo bweze, ariko n'ubweze buragosorwa bugakurwamo imbuto nziza ikenewe, igahungirwa neza ngo itamungwa, igashyingurwa heza mu gicuma, ikabibwa mu gihe nyacyo, ubusigaye bakanagira inyoni. Ngaho nawe jya ucenshura ube ikirango cy'umuco ubunyarwanda buganje. Rungano ni wowe ndangamirwa y'ibyejo, sindangurura ndakongorera ngo uhangare ngo ukangare mu ibanga, nunyemerera ndashira igihunga nzamukanye kuri iyi mpinga. Rungano mva nkubwire, uko impunzi itisanzura mu mahanga, yarwara igatabarwa bidatebutse, niko witera uwaho ntukubere, uko ubonye akagukemanga inkomoko, kuko utujuje iby'abiryiyo n'abino. Sinkubuza kurambagiza iby'ahandi, ariko uzabengukaho iby'ingenzi, maze umuco mwiza uwucyure, ni uko uzaba ikirango cy'umuco ubunyarwanda buganje. Rungano nubwo amazi yashima kujya mu kibindi, ariko ntiyihakane isoko iyatanga. Isoko yacu ni nziza, u Rwanda rwa gihanga, amaraso yacu ni meza, n'uruhu rwacu ni rwiza. Kuki waba uhunga ibyiza by'iwacu mu Rwanda rwa gihanga, ugasanga ibyiza by'ahandi? Iwacu tugira inzobe imyoye, uruhu rwirabura n'urw'umuyumbu, tukambara tukikwiza, tugakenyera tukitera. Ariko wowe ibyo ntibikunyure, ukagana hirya no hino ugashaka uruhu rwera, uti bazanyita umuzungu. Ibyo bikaba ishema ryawe, nyamara utakaje ubunyarwanda. Igihe cyo kwambara cyagera, ukareba ibyo abazungu bambaye. Intambuko nayo nuko, kurambagiza nabyo nuko, gukunda nabyo nuko, kuramukanya nabyo nuko n'ururimi rwacu ukarwiyibagiza, ngo uzi byinshi by'amahanga n'urangwaho ubuhanga, nubwo atamenya ibya gihanga. Ese ko ubukoroni bwarangiye, ibi byo byitwa iki? Mbe nyabusa uzitwa iki? Ntukiri umunyarwanda wuzuye, ariko ntuzaba n'umuzungu wuzuye. Ubusa uzitwa umunyarwanda zungu, umuzungu nyarwanda. Yewe sinkubuza kurambagiza iby'ahandi, ariko uzabenguka iby'ingenzi, umuco mwiza uwucyure, uzaba ikirango cy'umuco ubunyarwanda buganje. Reka mbe nsoreje aha, tuzasubira. Uwawe Uwimpaye Kanyana Gisele.